ni karibu cyane mu kigano cy'uyu munsi nizere yuko uri kugira ibihe byiza aho uherereye hose kandi ni nacyo mpora mbifuriza aho muherereye hose guys uyu munsi rero ndashaka kugira ngo wowe musore n'ukuri guha ibimenyetso mu by'ukuri bifatika cyane kuri telefone ni ikintu ngenda ngarukaho kenshi gashoboka isi tugezemo akenshi guys hari ibintu byinshi byahindutse ntabwo akenshi tubona wa mwanya face to face wo kuba waganira n'umukobwa kugira ngo ubashe kuvumbura ibimenyetso bimwe na bimwe yuko ari kukwishimira uyu munsi rero ndagira ngo nguhereze ibimenyetso byose umukobwa akwereka yuko yakwishimiye sitwe kuri telefone kugira ngo ubashe gusobanukirwa ikimenyetso cya mbere hano kikwereka yuko umukobwa akwishimiye yuko muganira nawe kuri telefone nuko uzabona ntago hashobora gucaho icyumweru guys munyumve neza kuko ni kenshi abasore bagira iyi confusion ugasanga ati tumaranye ukwezi ariko mvuganye nawe nk'iminsi itatu cyangwa se ibiri muri uku kwezi iyo umukobwa yakwishimiye ntashobora kwihangana n'umunsi n'umwe kumara umunsi cyangwa se umunsi ukurikiyeho mutaganiriye kuri telefone icyo rero ni ikimenyetso simusiga yuko akwishimiye nubona amaze icyumweru ukabona amaze ukwezi ukabona ni wowe wandika buri munsi agasubiza umunsi yishakiye icyo ni ikintu kiguhamiriza yuko mu by'ukuri bitamurimo niba ushaka kumenya rero yuko umukobwa bimurimo menya yuko atagomba kumara umunsi cyangwa se umunsi ukurikiyeho atazi uburyo umerewe icyo ni ikimenyetso cya mbere reka njye ku kindi kimenyetso cya kabiri kiguhamiriza yuko umukobwa yakwishimiye nubwo mutari kubonana vizavi sibyo uyu mukobwa kuri telefone niba kwandikira azirinda gukoresha ijambo rigufiya cyane sibyo ijambo ridafite n'icyo risobanuye uzi kuba wandikiye umuntu ikintu mu by'ukuri wumva yuko wari excited cyane ushaka kugira ngo ukimusangize ariko yajya kugusubiza ukabona yuko agusubije ijambo rigufiya cyane ati wow ati ni byiza you know cyangwa se ati you know nizere ko umeze neza akajambo kagufiya umukobwa wakwishimiye ijana ku ijana uzasanga mu by'ukuri agusubiza amagambo agaragara kandi aguhamiriza yuko mu by'ukuri yumvishije kandi yasobanukiwe ikintu ushobora kuba wamwandikiye cyangwa se wamubajije azaguha detaye zigaragara kandi mu by'ukuri inyungu cyane icyo ni ikintu rero kikwereka yuko umukobwa akwishimiye uzasanga kandi uyu mukobwa akenshi nawe yifuza yuko yanakubaza ukomeze cyangwa se uko wiriwe akenshi uzasanga ari utangira n'ikiganiro sibyo ushobora kuba mutari kumwe wabyuka ugasanga yakwandikiye ati wiriwe gute cyangwa se waraye gute abakobwa akenshi kugira ngo mufatishe ijana ku ijana nuko mu by'ukuri aba ari wowe utera intambwe ya mbere usaba urukundo kandi mwereka yuko mu by'ukuri umukeneye mbese abakobwa baba bameze nk'ikintu ugomba kujya guhiga kugira ngo umenye yuko wakigezeho kandi wakivunikiye niko duteye abakobwa ariko iyo umukobwa bimurimo yakwishimiye ikintu mu by'ukuri kitamutera ipfunwe cyangwa se kumva yuko abangamiwe nuko ahera nawe akwandikira mesaje cyangwa se aguhamagara kuko bimurimo nta kintu na kimwe yumva yuko ashidikanya icyo rero ni ikintu cy'ikimenyetso kizabiguhamiriza yuko akwishimiye nuko nawe ubona yuko afata iya mbere akakwandikira cyangwa se akaguhamagara yego reka dukomeze ku kindi kintu kikwereka yuko mu by'ukuri akwishimiye birashoboka yuko niyo atabigaragaza gusa kuri telefone muganira abihamiriza n'ahandi hose kugira ngo akwereke yuko mu by'ukuri ari proud yawe umukobwa ugukunda ntazahwema n'umunsi n'umwe gupostinga ifoto yawe ku mbuga azakoresha icyo ni ikindi kimenyetso kikwereka yuko mu by'ukuri ari proud yawe kandi agukunda 80% iyo umukobwa yakwishimiye cyane abigaragariza muri ubwo buryo akakwerekana ahantu hose kuko ari proud abashaka kugira ngo yumve feedback ziturutse mu nshuti ze guys wabonye yuko
bacu twabyize official buri muntu wese arayibona uko turi gukundana. So guys, muramubona gute? Ese murabona tuberanye? So ni ngibyo ngibyo akenshi babashaka kugira ngo babone feedback y'abavandimwe cyangwa se inshuti. You know, babihamiriza ahantu hose yuko mu gikuri bari proud yo kuba mu rukundo hamwe nawe. Yeah, ikindi kintu uzasanga n'ibyo mukobwa akwishimiye akoresheje foto cyangwa se ikintu kimushimishije ubone aragisharinze nawe. Urugero niba ari video abonye imushimishije, guys, uzabona mu by'ukuri ayigutaginze. Urugero muri kuri Facebook ubone aragutaginze, cyangwa se n'ikintu abonye yuko mu by'ukuri kimunyuze cyangwa se kimushimishije akigutaginge cyangwa se akikoherereze inbox. Icyo ni ikintu ashaka kugira ngo akwereke mushobora kuba muhuriyeho, kuko yarabibonye yabanje kumenya ati uyu muntu yanjye iki akunda iki. So niba akugaragarije muri ubwo buryo agutaginga ibintu cyangwa se akoherereza ibintu kuri telefone, mu by'ukuri azi neza yuko mwembi mwishimira. Icyo ni ikindi kimenyetso simusiga kikwereka yuko akwishimira cyane akoresheje iri tumanaho rya telefone. Ikindi kintu ahangaha aricyo cya nyuma, uzasanga uyu mukobwa nta kibazo agira na gitoya iyo muganira kuri telefone. Kabone niyo mwaba mumaze umunsi umwe cyangwa se iminsi ibiri mutaganira, guys, iyo ufashe telefone ukaba umuhamagaye cyangwa se akaba ukamwandikira text message, uzasanga ari so excited cyane kuba yakiriye telefone yawe. Mood igume ari yayindi mu by'ukuri. Ntago uzasanga yuko wamuhamagaye usange yigunze cyangwa se yakurakariye cyangwa se ibintu bimeze gutya na gutya na gutya, uzasanga mu by'ukuri. So icyo rero ni ikindi kimenyetso cyiza cyane kikugaragariza yuko umukobwa akwishimira cyane kuri telefone akoresheje ubwo buryo bwose maje kukubwira. Nububona rero, guys, nta gushidikanya kundi wagira mu bitekerezo byawe uretse kuba mu by'ukuri wakwakira uwo mukobwa kandi ukamenya yuko agukunda mu by'ukuri. Nizere yuko ibimenyetso mu by'ukuri bigufunguye amaso kandi biguhaye icyizere cy'uko uwo muntu ushobora kuba muri kumwe cyangwa se muganira mu by'ukuri ari umukobwa w'inzozi. Nubona akoze ibintu biri opposite y'ibintu umubwiye mu by'ukuri, ukarabe umenye yuko urukundo mu by'ukuri hari igihe wifuza yuko rugana ku muntu runaka wataginze, ariko niba bitamurimo azakwereka iyindi shusho. Iyindi shusho rero azakwereka itandukanye n'ibi bintu uheretse, mu by'ukuri izaguhamiriza yuko umukobwa bishoboka yuko ibintu bitamurimo kandi ukwiye kuba wamwirukankaho kandi ubona yuko ibintu bitari kugenda neza. Abakobwa barahari benshi cyane ushobora kuremamo ibi bimenyetso kandi ukabona yuko barimo barabikwereka kandi bakwishimiye, sibyo? Nibyo bintu rero uko byari bitandatu nifuza kugira ngo mbikubwire, kugira ngo ubashe kumenya umukobwa ugukunda kuri telefoni kandi nta buryarya. Turasubira kandi nawe utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Cicaro, bye bye.